Yereka twongere tubasuhuze mwaramutse neza Yesu ashimwe Yego tugeze andi mahirwe yuko tugeze muri gahunda yo kuramya Imana ihabwe icyubahiro Icyubahiro ni icy'Imana Yego rero tuje muri gahunda kugira ngo dukomeze tugabatuganirize ku magambo y'ubugingo Ariko mbere yuko twakira bari hano ndareba mu iteraniro ko twaba dufite abashitsi. Mu iteraniro ndarebamo abashitsi bagire gucya tubakire nabo bari mu iteraniro. Ndi kubona rwose abashitsi barimo. Yego yego barimo bakwiriyemo hose Imana ihabwe icyubahiro. Mumfashe aba bashitsi bicaye imbere hano tubakire dufatanije. Yego. Nanone rero tugiye kubereka abo tugiye gukorana muri gahunda yo kuramya. Turaza guhera hano kuri korali ni New Paradise ya hano Nyakina. Bahagurukiri aho bari. Ngira ngo nibo baradufasha mu ndirimbo ibanza mbere y'umubwiriza wa mbere. Hariya harai korali hano iburyo bwanje korali abavandimwe nabo tubasabe bahagurukiye hariya hari abadiyakoni baradufasha n'abadiyakoni kazi mu maturo ngira ngo hano imbere muri gahunda dufite Manishimwe Jean Pierre. Manishimwe aradufasha muri gahunda yo gusenga bwa nyuma. Ni umukuru w'itorero wa hano. Hakurikiyeho Hakuzimana Rivera. Ari buze kudufasha muri gahunda yo gutuza amaturo. Noneho hariya ku ruhande hari umushitsi. Bamwita ntakiyisumba Emmanuel ntakiyisumba Emmanuel mwamubonye noneho ngira ngo muri gahunda babwirizani babiri ntara bavuga ndabanza nange nivuge nitwa ntakirutimana Pierre noneho ubwo duherekeje ndagijimana Viani Oya kabagomba kuzatubwiriza mu gihe cy'ibyumweru bibiri. Kwamene ivuze umwe aba yego ubwo gahunda ni mu byumweru bibiri hari Denise nawe nahaguruke. Noneho abemera cyangwa se bumva ko bagomba kureka mwuka w'Imana akadukoreramo tukabageza hamagambo y'ubugingo nabo ni batwakire babihamishije ibiganza byabo. Amen. Murakoze ngira ngo hari gahunda yateganijwe y'indirimbo bayigira tugakomerezaho duhagaze twese iterane. Oh,
Dufashe Bibiliya zacu turasoma isomo riboneka mu rwandiko Pawulo yandikiye Tito igice cyaho ni cya kabiri ku murongo wa 11 Tito igice cya kabiri murongo wa 11 haranditswe ngo kuko ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza bwabonetse basubiramo kuko ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza bwabonetse haleluya amen witeka hire gusomwa ku ijambo rye reka dusenge Imana dupfukamye abo bishobokera mwungere w'ubugingo bwacu kandi Imana yacu tunejejwe no guca bugufi muri aka kanya imbere yawe tugushimira yuko wadutoranije katugira abana bawe tutabikwiriye ushimwe habwe icyubahiro tugushimiye kandi umwanya mwiza uduhaye tugushimiye uburyo wateguye gahunda z'uyu munsi zikaba zigiye kwakirizwa abana bawe kugira ngo turusheho kwitegura kugaruka kwawe ijambo ryawe ryongeye kutwibutsa yuko ubuntu bwabonetse kandi bwabonetse kuri buri muntu wese uduye kubigira ibyacu ndakwinginze nuko ubwi ijambo ryawe rigiye kuvugirwa hano rusheho kunyura imitima yacu kandi ritubera amendezo yo guhitamo kurushaho kubana nawe ndakwinginze uhire umubwiriza ugiye kuhagarara imbere y'ubwoko bwawe kandi uhire umuntu wese wahaye urugingo rubasha kumva ijambo ryawe muri aka kanya mu buryo bwa rwo bwose kugira ngo turusheho nyagasani guhitamo kurushaho kumatana nawe Mwuka w'Imana yiganze muri ritorero ndetse no muri yandi materaniro aho itorero ryawe riteranye mu izina ryawe bose baho umugisha wawe tugumye guhirwa nawe muri byose ku bwa Kristo Yesu Amen, Amen.